Djabel, ugiye gukina, ugiye gukina bwanza hambere, nibyumviro byawe bihagaze gute? Ni ibintu bishimishije, byari mu ntego zanjye kumva ko nakina hanze y'igihugu, nkakina muri shampiyona ziri professionnelle, so kuba mbigezeho ni ibintu byo kwishimira cyane. Ya imyaka 9 imyaka 10 ukina mu Rwanda igihe kirageze ugiye hanze gukinayo urumva cyari cyo gihe cyiza cyo kubakina burayi ntekereza ko cyari cyo gihe cyiza kuko akenshi tura planning ariko Imana ikadeside bigomba kutubaho so kuva ari cyo gihe Imana yamitiyemo nicyo gihe cyari gikwiye kuba nakerekeza yo gukina mu bantu baguherekeje twabanyemo zimwe mu nshuti mwakuranye zakira mu ruzi kiziguro mu karere ka Gatsibo nibo bashuti wari ufite impano mu mujyi wa Kigali cyangwa arindi mpamvu Oya abashuti mfite ni benshi gusa nibo bari bari hafi nibo babashije kuboneka kuri uyu munsi kugira ngo bamerekeze hari abandi baba bari bize bitewe n'imirimo yabo n'ibyo bakora bitabemereye kubona umwanya ariko inshuti mfite ni nyinshi muri rusange Ubwa mbere ugiye gukina uri kure y'umuryango wawe umwana umudamu agari ibintu ubona ko bishobora kuzatuma ndusubira inyuma na kintu ntekereza ko bizangoraho ngiye ku kazi umutima uri ku kazi kandi ekipe yanyemereye ko mu gihe nzakenera umuryango bashobora kuzansangayo impamvu tutagendeye rimwe ndagira mbanze menyera ubuzima bwabo nyuma bashobora kunsanga nta kibazo na kimwe bizateza hari abantu bakinywe baba barabajije bakaguha amakuru y'imikinire yaho muri Algeria ni ngiye mu Nyarwanda wa mbere ugiye gukinayo ariko hari umukinnyi w'umunyagana twaganiriye ansobanurira uko biba bimeze hari undi mukinnyi umunya Nigeria uri no mu ikipe ngiye kwerekezamo nawe twaravuganye kuko afite manager tuziranye twaraganiriye ansobanurira ubuzima bwaho ntekereza ko nibihe bitazangora muri kiragihe ya ne ekipe niba aragerageje kuyibona ubonye kina gute simikinire yayo ubona wakisangamo nka Djabel numero 10 ekipe nziza ikina umupira wo hasi umupira uri favori kuri njye ejo narebye match yabo nibwo bari batangiye championa babashije no kubona amanota 3 so mbona kari ekipe nzabona mu mwanya w'akino atwifuriza amahirwe masa yego murakoze cyane